muri kakajamba twaregeye bono hatuguru hirya no hino turavuga ngo ntabutubona turacumura yagiye turi mu nzu amadirishya n'imiryango birakingwa turavuga ngo ntabutubona turacumura twaracumuye tuba bazima na nyagasani turakabije mubabarire mubabarire nakozongera gucumura ukundi ndabiranganye ndawirane nangiriyane tubabarizwe ntabwo ari abantu basambana, ni shitani zisambana muri bo. Kubandwa abahanuzi b'ibinyoma. Inyigisho yateguwe na Faustin Ntidendereza. Bavandimwe inkoramutima za Nyagasani, mu kiganiro cy'ubushize twaganiriye ku buryo shitani zitera isi n'abo zikoresha mu kuyitera. Ndagira ngo mbanze mbashimire uko mugenda mukurikira ibiganiro byacu. Uyu munsi rero turakomeza tureba uko shitani zikoresha abantu ku isi, uko zibakoresha n'ibyo zibakoresha. Mbere rero yuko tubireba, nk'uko bisanzwe turiyambaza umubyeyi wacu wazitsinze. Nk'uko Eva yari yatsinzwe, ariko umubyeyi Bikira Mariya aje arazitsinda, abyara umucunguzi, anyura mu bigeragezo byinshi, ahungisha Yezu Kristo. Mbere na mbere yabuze aho amubyarira mu kirugu cy'inka. Burya byari ikigeragezo arimo ararwana nazo, aramuhungisha zishaka kumwica, n'ibindi byose yagiye anyuramo. Tumwiyambaze rero kugira ngo natwe ibyo duhura nabyo adufashe kubitsinda. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, turagutumiye muri iki kiganiro ngo tube hafi kandi udusabire, kugira ngo Roho w'Imana tuyobore, atugire inama kandi adukoreshe, kugira ngo dushobore gutsinda nk'uko Yezu Kristo yatsinze. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Bavandimwe rero, uyu munsi tugiye gukomeza tureba uburyo shitani zikoresha abantu ku isi, zibakoresha mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ukubakoresha bari mu mubiri, bari hano ku isi bagenda tubabona, kubamaramo ubwoba bwo gukora ikibi. Ugasanga nyine umuntu ntafite ubwo bwoba bwo gukora ikibi, kubamaramo isoni. Isoni ngira ngo umuntu warezwe, burya isoni birajyana. Ariko iyo umuntu atagigira isoni nyine, nibwo muzabona badatinya kwambara ubusa mu mayira, ku mavideo. Umuntu akifotoza yambaye ubusa, nyine isoni aba mu Kinyarwanda hari uko babivugaga, wenda sinabivugira aha, reka mvuge ko aba yarazitaye. Ubundi baravugaga ngo yarazineye, niko mu Kinyarwanda bavugaga ngo yaneye isoni, ndetse nazo zikihindura abantu.
zikaza kubasha gutoza isi ingeso mbi, zigeze aho nazo zihindura abantu ubwazo, zikaza ku isi zikaza gutoza abantu ingeso mbi, zikaza tukabana nazo, tugasangira nazo, tukagenderanira tuzi ko ari abantu bagenzi bacu, ariko icyo ziba zigamije nta kindi ni ukudutoza ingeso mbi. Hakaba ndetse n'abatanga roho zabo, bakaba ku isi ari imibiri ituwemo na roho. Hari abantu batanga roho zabo bijyanye n'ibyo bakeneye, bashaka kubiba ibihangange, ibyamamare, iki n'iki, bagatanga roho zabo. Iyo atanze roho ye ijya gutura mu nyenga, noneho zikaba arizo zitura muri wa mubiri, zikawukoresha ibidasanzwe ku isi. Ku isi nyine bakamubona nk'igihangange, nk'icyamamare, ariko mu by'ukuri ataba ari we. Ubwo rero ni uburyo zikoresha mu gukoresha abantu ku isi. Icyo ziba zigamije muri ibyo byose ni ukugira ngo abatuye isi bose bazageze aho bafata ingeso zazo, bafate kamere yazo. Ni ukuvuga ngo icyo gihe nyine isi yaba yabaye inyenga, isi zaba zayifashe, kuko mu nama Rusuferi akoresha mu nyenga buri gihe ababwira, abatuma, abakoresha ngo nibagire vuba bafate isi kugira ngo aze ku isi abantu bamusenge bamureba, ngo ureke ya mana yabo basenga batareba. Ibi mbifiteho ubuhamya bwinshi ku bantu benshi twagiye tubohora kuri izo ngoyi za sekibi, tukabirukanamo izo sekibi, barabaye muri ubu buzima, barabaye hano ku isi, ariko roho zabo ziri mu nyenga, hasigaye imibiri gusa, cyangwa n'abandi. Hari nk'abanyuraga iyo mu marimbi bakagenda bakajya iyo ngiyo ikuzimu. N'ubu ngubu hari abo tugihura nabo. Ejo bundi hari umwana, ndumva ari wo mu bice by'Inyamirambo, zatwaraga zikamujyana. Yatubwiraga ko aho zabajyanaga ku munsi, kuko abana bajya mu cyiciro cy'abana, abakuru bakajya mu cyiciro cyabo, ko ku munsi zashoboraga kuzana abana barenga 3,500 buri munsi. Ariko hakabaho igihe nazo ziza zakomeretse, zashwanyaguritse, nyine zakubiswe, kubera ko nazo hari igihe zikubitwa nyine zikumva uko bigenze. Ntabwo rero ibyo mbabwira ari umugani, nta nubwo ibyo mbabwira ari byo nasomye mu bitabo cyangwa nigishijwe. Ngewe mba kuri tere imyaka 40 nkora uwo murimo, ni myinshi, ku buryo nagiye mpura na byinshi binyuranye. Ni nayo mpamvu niyemeje kubivuga, kuko iminsi mbona igenda ishirana, kugira ngo ntazavaho mbijyana ntabisize ku isi ngo abantu babimenye. Nashatse rero ko nashatse kugenda mbivuga kugira ngo abantu babimenye, bamenye ibiriho, ushaka byumve, ushaka areke kubyumva, kuko nta gahato karimo. Ushaka amenye uko yirwana, amenye urugamba isi irimo, kuko isi iri ku rugamba, ariko usanga abayiriho badamaraye, bameze nk'abagashize, ntibamenye yuko amanywa n'ijoro bari ku rugamba, barwana n'umwanzi. Igerageza rero kwifatira abatuye isi, kandi imaze no kugira benshi bayiyoboka, ariko ikibabaje ni uko bayiyoboka batazi, batabizi, batanabishaka. Ni nayo mpamvu nashatse kubivuga, kuko abantu mu by'ukuri nta muntu n'umwe ukunda shitani, nta n'umuntu yiyoboka ku bushake.
n'abo mwumva ngo ni abarozi ngo ni abapfumu ngo ni iki, nta muntu ubijyamo ku bushake, ziramuzengereza akajya gushiduka zamujyanye atabizi. Ukagenda uvuga ngo ugiye gushaka ubuzima, ugiye kwivuza, uva ku mupfumu ujya ku wundi, ngo ugiye mu biki n'ibiki, niko zigutwara gahoro gahoro, niko bwa umuntu bugenda bugushiramo, niko bwa bumana ugenda utandukana nabwo. Zabona zimaze kugutandukanya n'ubumana neza neza neza, nibwo noneho zikujyana zikakugira igikoresho. Icyo gihe iyo zibirangije, kondisiyo ni urupfu. Zikakubwira ziti ibyo tukweretse, ibyo tukubwiye ukabirenga ni ugupfa, ukazikorera kubera gutinya gupfa. Ibyo shitani zikoresha imibiri yabo zafashe. Hari abo ziba zarafashe ku mubiri, ariko rero hari n'abo ziba zarafatiye roho. Tugiye kureba rero uko zikoresha imibiri yabo zafatiye roho. Hari abantu zikoresha ubusambanyi bwo mu rwego rwo hejuru, ku buryo babikoresha ububasha budasanzwe, ku buryo niba ari umugore cyangwa niba ari umukobwa cyangwa umugabo, aba ashobora gusambanya uwo ashatse wese. Ntawe ushobora kumuhakanira kubera ubwo bubasha buba bumurimo, kubera izo mbaraga aba akoresha, ntawe ushobora kumuhakanira. Ugasanga niba ari umugore cyangwa umukobwa, abagabo n'abasore baramwiruka inyuma, imitima yaratwawe, yarahamutse badasinzira. Cyangwa se niba ari umugabo, ugasanga abagore baratwawe, ukibeshya ko ari urukundo kandi hari izindi mbaraga zibakurura. Ndetse hari n'ababikoresha imiti. Wenda abantu bamenyereye yuko imiti ikunda gukoreshwa cyane cyane n'abagore, ariko ndagira ngo mbabwire ko n'abagabo bayikoresha. Kuko ngewe hari abagabo nagiye mpura nabo, nyine bakagira amahirwe tugahura tukaganira, akakubwira ko agira imiti asiga abagore cyangwa abakobwa, ugasanga barara badasinziriye, bamuhamagara bamushakisha kubera imiti aba yabasize. Bo bakumva ni urukundo rubagurumanamo, bakumva basajijwe n'urukundo, ariko mu by'ukuri ntabwo ruba ari urukundo. Mu yandi magambo ni nk'uko aba yabaroze, ni nko kubaroga. Iyo miti nayo shitani zirayikoresha mu buryo bwo kwigarurira abantu. Hari abo ziha, n'abariya bapfumu mwirirwamwo nabo hari abo bayiha. Ugasanga abakobwa ngo bagiye gushaka inzaratsi ngo bazabone abagabo, abagore ngo bagiye gushaka inzaratsi ngo abagabo babakunde. N'abagabo rero barabishaka kugira ngo bajye basambanya abagore b'abandi, cyangwa se abakobwa nabo barabigira. Ubwo yabigusiga nyine, ubwo umutima wawe ugatwarwa, ukibeshya ngo ni urukundo kandi yakurangije. Ubwo basha bwose rero shitani zibukoresha ngo zigende gute, zibukoresha ngo bigende gute. Ni ukuvuga ngo wowe wabwemeye ukagukoresha, uba wabaye umuyoboke wa za shitani. Ari wa wundi ubukoresha, ari wa wundi bwagiyemo, bose baba babaye abayoboke ba shitani, kuko bose shitani ziba zibakoreramo. Mboneyeho rero no kubabwira kuri iki kintu cyo gusambana. Abenshi ntibakizi. Burya kenshi mu busambanyi ikintu mutazi, ntabwo ari abantu basambana, ni shitani zisambana muri bo. Kugira ngo mucyumve biragoye. Utazi ibintu by'amaroho ntushobora kubyumva. Ni shitani zisambana muri bo. Imwe ikajya ku mugabo ikamwokera,
indi ikajya mu mugore cyangwa mu mukobwa ikamwokera, ariko mu by'ukuri arizo ziriho zishimisha muri ya mibiri yanyu, muri ya mibiri y'abantu, kuko hari n'abantu zitera bwa busambanyi. Mu by'ukuri ntabwo abantu basambana bose ari ukubera gukunda gusambana, ntabwo ari byo. Jye uhura n'abantu ndabizi, ndabaha urugero. Niba umuntu akunda gusambana, ni gute yaza akakubwira ati mbabarira umfashe ndebe ko nava muri ubu busambanyi? Ati ubusambanyi bwaranyishe. Hari n'abarenga ubwo busambanyi zikabateza gusambana n'inyamaswa, ibikoko, imbwa, ihene, abo bose nagiye mpura nabo. Ukaba uri umusore mwiza ufite n'amafaranga ntacyo ubuze, ariko ukumva nta mugore ushaka, nta mukobwa ushaka, akumva arashaka imbwa. Ibyo mbabwira si imigani, akumva arashaka imbwa iyimoka. Kandi rero ukuntu shitani ari ingome, nayo igakora ku buryo yambwa nayo imukunde, ku buryo imbwa ihora imutegereje aho yayimenyereje. Wenda singenda mbivuga, hari igihe wenda abo bantu bamenyekana, ndajya mbivuga nsa n'uca amarenga, kuko simba ngamije gushyira abantu hanze cyangwa kwandagaza abantu. Icyo ngamije ni ukuvuga ibiba, ariko singamije kugira ngo ngire uwo nandagaza cyangwa ngire uwo nanduza. Niyo mpamvu mbivuga nca amarenga. Ndashobora kuvuga n'icyerekezo cy'ahantu cyangwa aho byagiye bikorerwa, kugira ngo wenda abo bantu batazajya bamenyekana. Ariko icyo mbabwira ni uko bariho, iyo mbwa ikabimenyera, bakajya bahurira aho basanzwe bahurira, cyangwa iyo hene cyangwa iki, ibyo ari byo byose. Hari n'abasambanya ibiti, igiti kimubona, akajya ku giti akagisambanya, akumva nibwo yishimye, agasambanya abana, bo murabumva hirya no hino. Hari n'abasambanya abana babyaye. Mu by'ukuri icyo kintu cyitwa ubusambanyi shitani iragikoresha mu rwego rwo hejuru. Wakwibaza utese kuki shitani ikunda gukoresha icyo kintu cy'ubusambanyi? Pawulo mutagatifu niwe wabivuze neza, yaravuze ati ibindi byaha byose bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko icyaha cy'ubusambanyi gikorerwa mu mubiri nyirizina. Kandi mwibuke yuko imibiri yacu ni ingoro za Roho Mutagatifu. Ni ukuvuga ngo rero icyo cyaha nicyo cyaha kirukana Roho Mutagatifu ako kanya. Dushobora kugikora Roho Mutagatifu akiri aha ngaho. Roho Mutagatifu aba yagiye kare. Roho Mutagatifu agiye rero shitani itayinjira. Mbese ni icyaha shitani ikoresha muri rekritoma, ku buryo bworoshye. Uwo musambanye umwirukanamo Roho Mutagatifu, undi umwirukanamo Roho Mutagatifu, ukazasanga nyine uwo Roho Mutagatifu shitani ikagenda imwirukana mu bantu benshi kubera icyo cyaha, kuko ni icyaha adashobora kwihanganira. Usanga rero igikoresha ku bantu benshi. Muri iki gihe hari ababigize imikino, ndetse muri icyo cy'ubusambanyi hari abo zisambanya ubwazo. Burya mu tubari twinshi ziba zuzuyemo zigiza abantu, zikarara zisambana n'abantu mu gitondo zigasubira mu nyenga. Hari n'abo zisambanya mu nzozi, bo bakibwira ngo ni ukurota, arizo zabasambanyije. Waba uri umugabo ukajya urota uryamanye n'abagore, waba uri umugore cyangwa uri umukobwa ukajya urota uryamanye n'umugabo. Hari n'abandi zisambanya uruhu anakanuye, niba ari umukorwa cyangwa umugore, akumva umugabo araje aramusambanyije anakanuye areba, ariko adashobora kumubona.
ndibuka hari n'ibyo nabonye ahantu y'agahomamunwa. Icyo gihe umuntu yaraduhamagaye, zari zimumereye nabi, zamusambanyaga n'abana bareba, zikinjira mu ishusho y'abagabo, batubwiraga ko babaga ari abagabo batatu, zikaza yicaye muri salo n'abana bahari, zikamusambanya, abana bareba bahari. Abana barahahamutse, hari umugore yarahahamutse, hari abana bose barahahamutse. Ibyo byose rero zibikora kugira ngo zigarurire muntu. Bene izo shitani rero cyane cyane izo zisambanya abantu, hari izihindura abantu, hari n'izibasambanya mu nzozi, hari nazo zitera gukuramwo inda cyangwa zikabuza abantu kubyara. Ni nazo zitera gukuramo inda cyangwa zikabuza abantu kubyara, zigatera no kugumirwa ku basore cyangwa ku nkumi. Hari n'abibwira ngo hagumirwa abakobwa gusa, n'abahungu baragumirwa. Zigateza rero kugumirwa, zigateza n'ibindi byinshi. Akenshi zikomoka kuri ba bandi baba barapfuye bita abazimu, baba barapfuye badashatse bakajya mu muriro, noneho rero bakaza gutera ibibazo, bakumva yuko uko batashatse n'abandi batagomba gushaka batabahatsweho. Tuzabigeraho igihe tuzaba tureba iby'imandwa n'abazimu n'iki tuzabigeraho. Uyu munsi si byo ngamije. Uyu munsi ndabereka uburyo nyine abo zatwaye roho zibakoresha. Abo zatwaye roho rero bo zibakoresha mu kuroga. Burya abarozi ntabwo baba bariho, bo ubwabo baba bari mu nyenga, ni shitani ziba ziriho muri bo, baba ari amashitani. Abarozi baba ari amashitani, ntabwo baba ari abantu. Nubwo muba mubona imibiri, ariko ntabwo baba ari abantu. Abandi zikabakoresha mu bucunyi. Bamwe bacuna nyine ngo baratanga imbyaro, baragira gute, abo ni abacunyi. Abandi zikabakoresha mu bwicanyi. Abicanyi ba ruharwa burya baba barahindutse amashitani, kuko burya ntushobora hari ikintu narahira ko umuntu adashobora gukora mu bumuntu uko Imana yamuremye. Ntabwo ushobora kwica umuntu udafite ububasha bwa shitani, ntibibaho. Ubwo bubasha umuntu ntabutunga. Mu bubasha Imana yahaye umuntu ubwo ntiburimwo. Ntushobora kwica umuntu udafite ububasha bwa shitani. Ntushobora gusambana utabifashijwemo n'amashitani. Ibyo bintu bibiri nabirahirira, ntabwo ibyo bintu bishoboka shitani idahari. Hari n'abandi usanga zarahaye ububasha bwo kwiba ku buryo buhanitse, ku buryo ashobora no kwiba ureba rwose ntumenye ibyo ari byo. Usanga abo nibo bavamwo abamajisiye bihinduranya, abagira gute na gute. Abangabo ntabwo baba bagifite roho zabo. Akaba yakwiba agasimbuka ahantu agakoresha babyita amayeri n'ubuhanga, ariko n'ububasha bwa shitani. Nanone abo zatwaye roho usanga zibakoresha ingeso mbi nyinshi cyane. Kandi kikubwira abo zatwaye roho ntushobora kumugira inama ngo yumve, kuko nyine si umuntu muba muvugana, uba uvugana na shitani. Ntushobora kumubwira ko icyo akora ari kibi, haraguseka nyine akagushyira hariya. Ni nkaho yakubwiye ati ntabwo uzi uwo ubwira, kuko si umuntu uba ubwira, si mugenzi wawe.
bene abo bantu ikibakubwira ntibahanurwa, ntibagirwa inama, kuko nyine ntibaba bahari, ntabwo baba bahari, kuko ugirwa inama ni umuntu. Shitani se wayigira inama gute? Ahubwo iyo ukomeje gukururana nabo barakujyana bakakubwira nyine ko babonye ibintu byiza, ukajya gushiduka bagutwaye. Ikindi nanone shitani zishyira mu bo zatwaye roho, kera nyine bajyaga baririmba bavuga ngo wowe wantwaye roho. Na shitani nyine hari abo zitwara roho, ni kamere shitani. Nkuko nkunda kubivugaho, kuko iyo abantu bari kuvuga kamere, bitirira kamere muntu, bavuga ngo uriya muntu afite kamere. Nagiye mbaza ni ese iyo muvuga kamere muba muvuga kamere imeze ite, nziza cyangwa mbi? Bakambwira bati iyo tuvuga kamere tuba tuvuga kamere mbi. Ndababwira nti rero iyo kamere mbi ntabwo ari kamere muntu, kuko umuntu yaremwe, tubyibukiranye, twarabibonye mu biganiro byahise mu gihe gishize, umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana. Niba rero umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana, yakagombye kugira kamere Mana. Iyo kamere mbi rero ntabwo ari kamere Mana, ni kamere shitani. Kuko uvuze ngo ni kamere muntu, buryo ubututse Imana, kuko umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana. Uba uvuze ko ariko Imana iteye, uba uvuze ko ariko Imana imeze. Ntabwo ari byo, ni kamere shitani. Shitani rero yagiye itwanduza kamere zayo buhoro buhoro. Ni ibiganiro, ni ugutebya, ni ugusetsa, n'ibiki. Noneho izo kamere tugeze aho tuzakira tuzigira izacu. Tugeze aho tuzakira tuzigira izacu. Izo kamere shitani rero zigizwe na bimwe muri ibi bikurikira. Ni bimwe kuko sinabirondora ngo mbirangize. Icya mbere, kwikuza. Kuko murabizi twarabibonye ko aricyo cyakuye Rusuferi mu ijuru, kwikuza ni kamere shitani. Icya kabiri, ubwirasi. Icya gatatu, umujinya. Hari abantu bagira umujinya wa wundi bita umuranduranzuzi. Umujinya ni kamere shitani. Kugira umujinya ku buryo ushobora gusenya n'ibitagombye gusenya. Icya kane, ishyari. Ugasanga ishyari ryarakokamye. Kanaka yubatse inzu, kanaka yaguze imodoka, kanaka yambaye ipantaro nziza, kanaka yambaye inkweto nziza, nyiranaka yambaye igitenge cyiza. Ishyari ugasanga ryarakokamye, ukumva mbese nta cyiza cyaba kuri mugenzi wawe, nta cyiza cyaba ku muturanyi wawe, nta cyiza cyaba ku nshuti n'abavandimwe, mbese ukumva nta cyiza cyaba ku wundi muntu. Ishyari iyo ni kamere shitani. Icya gatanu, inzika. Umuntu akagukorera akantu ukazikira, ntuzigere ukibagirwa na rimwe, ntuzigere wumva wamubabarira. Inzika ni kamere shitani. Nk'uko shitani nyine ifite inzika ya muntu, kuva muntu nyine yatuma ava mu ijuru, n'ubu iracyamufitiye inzika, iracyamuhiga. Icya gatandatu, urwango. Kuko uko Imana ari urukundo, niko shitani ari urwango. Urwango ni kamere shitani. Icya karindwi, irondakoko. Ni kamere shitani. Ukumva uwo mudasangiye ubwoko, uwo mudasangiye umuryango si umuntu.
ninde se wakubwiye ko atari umuntu? uremye se muki we ataremwemo? mwese ko mwaremwe n'Imana, uvuga ko atari umuntu ubihereye he? wariremye se? wenda nawe iyo yirema, niba wenda wumva ko ubwoko bwawe aribwo bwiza, yari kubwiremamo, ariko ntiyiremye, afite uwamuremye. kuri iki ni ikintu tuba tugomba gutekereza, kuko iyo ufite irondakoko uba usuzugura Imana, kuko wa muntu usuzugura yaremye, kuko wa muntu usuzugura yaremye n'Imana. ubwo rero uba wumva ko Imana yamuremye ari igicucu nta bwenge igira, ko iyo igira ubwenge yari kurema wowe wenyine. ubwo se iyo kurema wowe wenyine ukaba kuri iyi si, wari kwimarira iki? wari kujya uhinga, ukavoma, ugateka, ukubaka inzu, ugakora ibintu byose, ugakora imihanda, ugatwara imodoka, ugakoropa, ukagira gute. ibyo bintu byose wari kubikora wenyine? twagiye dutekereza tukumva yuko Imana ifite ubwenge. 8, irondaruhu. ugasanga nyine uwo mudasa ku ruhu urumva atari umuntu. 9, irondakarere n'ibindi byose bishamikiyeho. ibyo byose n'ibindi bishamikiyeho ni kamere shitani, ntabwo ari kamere yawe. niba iyo kamere inakurimwo, ugerageze kuyivanamo, si kamere yawe. kamere yawe ni kamere Mana, ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ubugwaneza, ni impuhwe, ni ubudahemuka, ni ubudacogora n'ibindi nk'ibyo. iyo niyo kamere muntu, ari nayo kamere Mana. ariko ibindi tumaze kubona hano ni kamere shitani. shitani rero iyo yaduteje izi kamere tukazemera, tukazakira, zikaduturamo, natwe tuba twabaye andi mashitani, kuko tuba twayobotse shitani. iyo wayobotse shitani uba indi shitani, natwe tuba twabaye andi mashitani. kamere shitani rero mubona ko zigenda ziyongera ku isi hirya no hino. ariko uyu munsi icyo iki kiganiro kigamije ni ukugira ngo twumve ko atari izacu, duhagurukire kuzirwanya, kandi tuzazitsinda. utazazitsinda nawe ko nyine igihe tuzavira hano ku isi azakurikira uwo yakoreye. ibihango n'imihango. mu kwigarurira abantu, shitani ikoresha n'ibihango ndetse n'imihango. ndavuga bimwe mu bihango bikomeye, ibindi bishamukiyeho namwe muragenda mubyibuka. mu bihango bikomeye, icya mbere ni ukubandwa. kubandwa ni ukubatizwa kwa shitani, kuko baguha izina ry'imandwa. icyo gihe rero iyo ubatijwe kwa shitani uba winjiye mu muryango w'amashitani. nk'uko kubatizwa mu Mana, ku Mana, uba winjiye mu muryango w'Imana. no kubatizwa kwa shitani, ariko kubandwa uba winjiye mu muryango w'amashitani. uba nawe ubaye indi shitani, kuko baguha izina rya shitani, kandi iryo zina rya shitani igihe imandwa zateranye zibandwa, naryo rikajya rihamagarwa mu mandwa. hakaba n'icyo bita gusubizaho. gusubizaho ni nk'uko dukomezwa ubu. iyo rero washubijweho, nibwo uba wabaye shitani yuzuye. uba ushobora nawe kubyara mu mandwa, ukagira abandi nawe ubyara mu mandwa, kuko iyo utarasubizaho ntushobora kubyara mu mandwa.
icyo gihe rero uba wabaye shitani yujuje ibyangombwa. Hakaba ikindi gihango cyo gucibwa indasago. Hari abantu benshi babikorerwa babashuka, kuko shitani ni umubeshyi. Ibyo ikora itatubeshye ntitwayiyoboka, ikora ku buryo itubeshya tukayiyoboka tutabizi. Muri cya kinyoma cyayo ikatubwira ko idukijije kandi itwishe. Ndagira ngo mbabwire kuri izo mvugo. Mu mvugo ya shitani ivuga gukiza, ibivuga kwica, ivuga amahoro, ibivuga ibyago, ivuga urukundo, ibivuga urwango. Kuko ibyayo biba bicuritse, ikakubwira rero ko igukijije kandi ikwishe. Indasago bazica abantu ku buryo bubiri. Hari abo bazica bavuga yuko ari ukubavura indwara, bakabashyiramo nyine iyo miti, ariko mu by'ukuri ntabwo kuba ari ukubavura, ahubwo kuba ari ukubaroga, kuko ya miti babashyiramo nta mashitani baba babashyiramo. Hari n'abo bazica bababwira ko ari nko kubakingira, reka mbyite gutyo kugira ngo wenda bishobore kumvikana. Ni nko kubakingira, bavuga ko ari ukubakingira kugira ngo abarozi batazabaroga. Babyita kubashandaga kugira ngo abarozi batazabaroga, abandi bakabyita kubatsirika. Ariko mu by'ukuri icyo baba bakoze ni iki? Niba baranaziguciye bakakubwira ngo baragutsiritse, cyangwa ngo baragushandaze, cyangwa ngo ntawe uzakuroga, kandi niho hahandi urarenga ukarogwa. Kuko icyo shitani bigamije si ukukurinda kurogwa. Icyo bigamije ni ukukwigarurira, nta kindi. Iyo rero baguciye indasago bakagushyiramo imiti, shitani muba mugiranye igihango cy'amaraso, wowe nayo muba mubaye umwe. Ni nk'aho wabwiye Imana uti, umva rero wa Mana we warandemye, ariko nta bushobozi ufite bwo kundinda, ngiye kwishakira undi wo kundinda. Ugaterura ubuzima bwawe mu Mana, ukagenda ukabutereka kwa shitani ngo ikurinde. Reba rero warindishije intama ikirura, icyo cyayikorera nawe uracyumva. Cyangwa ugafata umwana ukabwira Imana uti, wa Mana we wampaye umwana ariko ntushoboye kumurinda, reka njye kumushakira umurinda. Ukamujyana nyine bakamushandaga, bakamushyiramo iyo miti ngo shitani murinde. Ibaze nawe uko izamurinda. Aho niho hava umwana ukaba warabimukoreyeho ari muto, ya shitani yakwigaragambya afite imyaka 50, bati baramuroze. Kandi ni ya shitani wamushyizemo wowe mubyeyi akiri muto, ari wowe wayimushyizemo, ari wowe wayimweguriye. Ni igihango gikomeye cyane. Hari n'igihango cyo kwizinguza. Hari abakobwa bajya kwizinguza ngo bazabone abagabo, abagore bajya kwizinguza ngo bazabyare, ngo barabatsinze. Ndagira ngo mbabwire ko icyo kintu ni ikintu giteye ubwoba. Ntabwo muzi ibyo ari byo, mugwa mu bintu mutabizi. Iyo ugiye kwizinguza uri umukobwa, ibintu uba ukoze ni amahano, kuko rwa rugo uba ugiye gushinga uba urweguriye shitani. Ni ukuvuga ngo rwa rugo ushinze, abazaruvukamo bose shitani izaba ibafiteho ububasha.
ishobora kubakoresha icyo ishaka. yamara kubandagaza yamara kubakorera amahano, yabahinduye ibiki uti barandogeye, kandi rubanda bararengana. Sinshatse kuvuga ko abarozi batabaho, babaho, ariko n'ababyeyi hari igihe mwirogera abana cyangwa namwe mukiroga. Iyo ugiye kwizinguza, ugiye kubyara, ni ukuvuga ngo wa mwana utwite uzabyara uba wamaze kumwegurira shitani, ni nawe wayiyeguriye. Ibyo mbabwira nibyo mpura nabyo umunsi ku munsi mpura nabyo, ku munsi ndwana nabyo, nzi ububi bwabyo, nzi aho bigejeje abantu. Ibibazo 90%, wenda reka mvuge mu Rwanda kuko niho ndi, ibibazo 90% abanyarwanda bafite bikomoka kuri ibi bihango. Hakaba rero hari ukwizinguza, hari no kunywa imiti no kwisiga imiti yo mu bapfumu. Hari iyo kunywa, hari iyo kwisiga, hari iyo kwambara, hari iyo gutera mu nzu, hari iyo gutaba imbere y'umuryango, mu marembo, hehe. Ibyo byose ni ibihango uba ugiranye na shitani, wayiyeguriye. Ibyo byose ni ukwiyegurira shitani, ni ukuyiyegurira. Igihe ibishatse ikabukubita, igihe ibishatse ikabukorera ibibi, kuko warayiyeguriye nyine, uri umwe nayo. Ibyo bihango biba bigamije gukamura muntu mwo bwa bubasha Imana yamuhaye, za mbaraga Imana yamuhaye, bwa butegetsi Imana yamuhaye, cya cyubahiro Imana yamuhaye. Ukajya wirirwa uzerera hose ngo urashakisha ubuzima, warabaye mayibobo kubera yuko bya bihango byamaze kugukuramo bwa bumana bwose n'ububasha Imana yaguhaye. Hari rero kuraguza no guterekera n'ibindi bijyana nabyo. Kuraguza, urabona muri iyi minsi babihaye nyine agasura keza, baravuga ngo ni abavuzi ba Kinyarwanda. Barabibatije, kuko wenda kuraguza bumvaga ari ikintu kigize kugira ngo mbese yereka shitani nayo izi ubwenge, kuko ishakisha uburyo ikoresha amagambo atuma uyikurikira izi ubwenge. Kuraguza kugira amatsiko y'ibizakubaho ejo. Ubundi kuraguza ntabwo ari umuco nyarwanda, kuko tuzabibona ni ibintu byagiye bikomoka iyo mu mahanga. Hari n'ababyita umuco, bakabeshya abantu ngo ni umuco, ariko ntabwo ari umuco. Hakaba rero no guterekera. Guterekera ni ukugusha neza shitani, ukayiha ibyo ikeneye, ukayiha inzoga, ukayiha ibiryo, ukayiha ibiki n'ibiki, kugira ngo urebe yuko yaguha amahoro. Ariko se ko wibeshya, shitani guha amahoro irayagira, nayo yarayabuze, irahangayitse amanywa nijoro, irashyimerewe nabi. Umunsi umwe nzabumvisha amaganya yazo, mwumva uko ziganya, maze nzarebe yuko mwumva ibyo ziriho ziganya ari byo muba mujya kuzisaba. Muzisaba iki? Zigira iki? Ibyo byose rero ni uburyo shitani ikoresha kugira ngo yigarurire abantu. Niyemeje kubibwira abantu kugira ngo uzabigwamo azaba abizi. Ibyo byose rero ni uburyo shitani ikoresha kugira ngo yigarurire abantu. Niyemeje kubibwira abantu kugira ngo uzabigwamo azaba abizi. Uburyo bwa kabiri ni ukwihindura Imana, kuko twabonye ko shitani zavuye mu ijuru zari abamarayika.
abamarayika baba ari roho, n'Imana ni roho, kandi ubwo bushobozi ntizabwambuwe. Ku buryo rero kwihindura Imana ni ikintu cyoroshye. Hari igihe zihindura Imana, hari igihe zihindura Yezu, hari igihe zihindura Bikira Mariya, bijyana n'uwo zishaka gufata n'icyo zamushukisha akemera. Uwo zibona ko afite inyota y'Imana zishobora kuza zikamubeshya ko ari Imana, kuko ziba zizi ko ari buzakire. Ndi Imana, ndashaka ko ukora ibi, ndashaka ko bigenda gutya, ndashaka ukakira, ngo wabonekewe, ngo wagize amahirwe, ngo weretswe. Undi zizi ko akunda Yezu, ariko zibona nyine ari bya bindi byo ku karimi, kuko umukunda by'ukuri ntizamutinyuka. Zikaza zikihindura Yezu, nawe zikamushuka, zikamukoresha ibyo zishaka. Undi zizi ko akunda Bikira Mariya, ariko atari. Erega gukunda nabyo hari igihe umuntu abura uko abivuga, kuko hari abantu bakunda Imana, Yezu na Bikira Mariya ku karimi, ariko ibikorwa ugasanga ni ibya shitani. Abo rero babivuga ku karimi, ariko ibikorwa bikaba ibya shitani, nibo shitani nyine yihindura. Muzajya mwumva nyine n'ubuhamya batanga, muzajya mwumva ibyo babagamo uko byabaga bimeze, bizajya bibabwira nyine abo zihinduranyamo. Ubuhamya batanga ubwabo bubereka uko babaga bameze. Ntabwo babaga bari mu Mana, n'ubundi babaga bari muri sekibi, ariko igashaka kubakoresha yiyise Imana, yiyitiriye Imana. Noneho kubera nyine ko utabana n'Imana ariko uyiyitirira, ikaza ikakubesha ko ari Imana, ikaza ikakubesha ko ari Bikira Mariya, ikaza ikakubesha ko ari Yezu. Ariko bavandimwe, ibyo byose tubigwamo kubera uburangare dufite. Turarangaye, isi iraturangaje, kuko nta na kimwe Yezu atatubwiye, nta na kimwe. Mu ivanjiri ya Yezu Kristo uko yanditswe na Mutagatifu Matayo, umutwe wa 4, murambabarira, ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Matayo, umutwe wa 24, umurongo wa 4 kugeza ku wa 23. imitima yanyu
atazatwarwa n'ubusambo n'izindwe n'uducogocogo tw'ubuzima, maze uwo munsi ukazabagwa gitumo, kuko uzashungura abatuye ku isi bose nk'uko umutego ufata inyamaswa itabizi. Yezu atubwira uko bizagenda, atubwira ati muramenye. Mwumve iryo jambo niryo atangiza, muramenye ntihazagire ubayobya. Muramenye ntihazagire ubayobya, ni ukutwihanangiriza. Yarihanangirije cyane. Muramenye, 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 muramenye ntihazagire ubayobya, kuko hazaduka benshi biyitirira izina ryanjye, bayobya abantu benshi. Muzumva intambara, mwumve impuha zayo, mwumve ibiki n'ibiki, ariko ibyo si ryo herezo. Igihugu kizahagurukira ikindi, ingoma ishyamirane n'indi, hirya no hino hazaba imitingito y'isi, hazaba inzara n'ibyorezo. Ariko muramenye ibyo bigomba kuba. Aratubwira, akatubwira ko hazaduka abahanuzi b'ibinyoma batabarika. Wibaze, Yesu yavuga ngo batabarika. Hazaduka abahanuzi b'ibinyoma batabarika, bayobye abantu benshi. Hazaduka abahanura b'inyoma batabarika, bayobye abantu benshi, biyitirira izina ryanjye, bavuga ngo ni jye Kristo, bavuga ngo batumwe na Kristo, biyitira izina rya Yesu. Uyu munsi dufite imbaga itabarika y'abahanuzi biyitirira izina rya Yesu, kandi atari Yesu wabatumye. Hari n'ahandi avuga ati ku munsi w'urubanza bamwe bazaza bavuga, Nyagasani, Nyagasani, twigishije mu izina ryawe, twirukanye rombi mu izina ryawe, twakoze ibitangaza mu izina ryawe, twakirije abarwayi mu izina ryawe. Nzababwira nti nimugende mwa nkozi z'ibibi bimwe, sinigeze mbamenya. Abahanuzi b'ibinyoma rero badutse ari benshi, kuko iyo izi shitani zimaze kwihinduranya zikiyitirira izina rya Yesu, iry'Imana cyangwa irya Bikira Mariya, zikagenda zikababwira ibintu, bagenda babibwira abantu, bababwira ngo Imana yabatumye, cyangwa ngo Yesu yabatumye, cyangwa ngo Bikira Mariya yabatumye. Iyo bahindukira abahanuzi b'ibinyoma, kuko baba bavuga ko ari Yesu wabatumye kandi atari we, bavuga ko ari Imana yabatumye kandi atari yo, bavuga ko ari Bikira Mariya wabatumye kandi atari we, ahubwo ari za shitani zihinduye. Kwihindura umuzungu se ni ikintu kigoye? Kujya hariya se ikajya mu kirere ikavuga ijwi, yakubwira usinziriye cyangwa ikakubwira ukanuye, ibyo bintu bikomereye shitani? Ntabwo bikomeye. Eva se zamushutse gute? Si ijwi se zakoresheje? N'uyu munsi niryo zikoresha, zikaza mu nzu zikakwereka ibintu mu nzozi, bugacya ubitangariza abantu ngo Imana yakweretse, zikakubwira ukumva ibivugira mu matwi ngo Imana yakubwiye. Ibyo mbabwira nibyo mpagazeho, kuko benshi hari abagera nko kuri 4 twamaze kugarura mu ngoro mu murongo wa Yesu Kristo, deliverance. Bari bazi ko bakorera Imana kandi bakorera se ikibi, yiyise Imana. N'uyu munsi rero barahari benshi bakorera shitani, yiyise Imana, yiyise Yesu, yiyise Yesu, yiyise Bikira Mariya, mbese yihaye amazina y'ab'ijuru. Ubwo rero ni ubundi buryo shitani zikoresha kugira ngo zigarurire abantu. Nababwiye ko mbibabwira atari ibyo nasomye, atari ibyo nize mu ishuri, ahubwo ari urugamba ndwana rwa buri munsi, imyaka 40
maze kuri tere nabonye byinshi, numvise byinshi, ariko nanze kubijyana, ngomba kubibagezaho namwe mukabigeza ku bandi. Shitani rero zibonekera abantu zikabaha ubutumwa ku bandi bantu, ku gihugu ndetse no ku isi. Shitani zibonekera abantu zikabaha ubutumwa ku bandi bantu, ku gihugu ndetse no ku isi. Zibonekera abantu zikabaha ubutumwa ku bandi bantu, ku gihugu ndetse no ku isi. Ugasanga ngo Imana yantumye ngo ugiye gupfa, bagiye kukuroga, ugiye kubona ibi, imitungo yawe igiye kugenda, ibiki n'ibiki. Ariko se Imana igutuma ko uwo muntu ari ikiremwa cy'Imana, urashaka kumbwira yuko ari uko itamukunda kugira ngo irinde kumugutumaho? Ko ari umwana wayo yamukijije, ko ari umwana wayo yamukijije. Ibiramambu kandi bakabivuga gutyo, kandi bya bindi bikarenga bikaba iy'Imana. Ibiramambu kandi bakabivuga gutyo, kandi bya bindi bikarenga bikaba iy'Imana ntibikureho ngo byiburi mukize. Mwagiye mwumva kenshi n'ibyo bagiye bahanura ku gihugu cyacu, uretse ko ubu bimaze gucogora. Ariko wumvaga mu mihanda, muri za gare, hehe na hehe, hari igihe abahanuzi bari barabaye ishyano ryose. Igihugu kirarimbutse, intambara irabaye, ibintu biracitse, ibintu bigenze gutya na gutya. Ese muzi irengero ryabyo? Ibyo murabizi, muzi irengero ryabyo? Ntabwo mubizi. Ibyo byose hari icyabikoraga, kandi n'ubu gishobora kubikora, ariko kikabeshya abantu. Ese muzi impamvu Shitani bivuga? Shitani nta mbaraga igira, nta bubasha igira. Tuvuge niba ishaka gukora intambara mu gihugu, ndagira mbibabwire munabimenye. Nimujya mubyumva, mujye mumenya icyo bigamije. Uzashaka kubimbaza wenda ari umuyobozi wifitiye ububasha, azampamagara bimbaze, nzamubwira uko bizagenda, uko zibigenza, uko zishaka gusenya igihugu, kuko ndabizi. Ntabwo mbivuga njya umunwa, cyangwa hari ikindi mvuga ibyo nzi. Noneho kubera ko nta bubasha zigira, zikwiza iyo propaganda. Zo zamaze gutegura uburyo zigomba gukora intambara. Hari abantu zigenda zibwira ngo intambara irabaye, karabaye, nimusenge biracitse, bigenze gute. Ya masengesho bakora bayerekeza kuri iyo Mana irimo ivuga intambara, niyo ayiha imbaraga zo gukora ya ntambara. Ntabwo arabuza intambara kuba, ahubwo ayiha imbaraga zo gukora ya ntambara. Kuko icyo iba irimo isaba ni imbaraga, ni nko gusaba umuganda. Zo zivuga ko ari umuganda ziba zisaba. Erega izo mvuga ndazizi, ndwana nazo umunsi ku munsi. Ziba zirimo zibasaba umuganda kugira ngo zishobore gukora iyo ntambara. Ndibuka umunsi umwe nageze hariya ku Giporoso, hari umuhanuzi ngo wari wavuye Icyangugu w'umugabo. Wenda bari bashobora kumva iki kiganiro bakabyibuka. Noneho yari arimo ahanura avuga ko kiriya kibuga cy'indege kigiye kurimbuka, kigiye gushya. Aravuga ibintu byinshi, ariko uko yabivugaga numvaga umujinya wazamutse, ndeba ukuntu Shitani yifatiye abantu, gare yose yamwirunzeho, nkumva agahinda karanyishe. Ngize Imana aza kuvuga ngo hano hari umugabo wataye urugo rwe. Ndamwegera ndamubaza nti, niko sha wowe ubu aho uraha, aho uraha ngaha urugo rwawe waruzanye? Ngo urwanjye Yesu ararurinze.
arinda urwawe se iz'abandi kuki atazirinze? Ndamubwira nti Sekibi reka kuyobya imbaga y'Imana. Yahise akubita ibipfukamiro hasi, arongera arahaguruka avuga ibindi, aravuga ndongera ndavuga ngo Sekibi reka kuyobya imbaga y'Imana. Arongera akubita ibipfukamiro hasi, yabikoze inshuro 3. Noneho mbwira abantu nti ariko ubu ntimurebe icyo mushungamiriye icyo ari cyo? Ntabwo mubona ko ari roho mbi nyayo igakubita ibipfukamiro hasi? Ntabwo mubibona? Ndangije ndigendera. Ni Sekibi zibakoreramo ndazizi, iyo zatangiye guhanura ibyo by'intambara by'ibiki. Ndagira ngo mbonereho n'abakitwaza ubuhanuzi bwa Magayane, n'abakitwaza ubuhanuzi bwa Magayane na Nyirabiyoro, mbamenyeshe ko ibyabyo byarangiye. Niba hari ukibyubatseho, twarabisenye, byararangiye 2006 nibwo twagikemuye, twarabishenye. N'ubu hari abakibiririmba ngo Nyirabiyoro yaravuze, ngo Magayane yaravuze. Ubusa aho mwahereye mubivuga byavuze iki? Mwitonde mumenye ibibakoreramo n'ibibakoresha ibyo ari byo. Mujye mushishoza. Sekibi zarahagurutse. Iyo rero zishaka gusenya igihugu, iyo zishaka gukora intambara mu gihugu, zirabanza zigakwiza ubwo buhanuzi kugira ngo zibone abazisenga, kuko ya masengesho baziha niyaziha imbaraga zo gukora icyo zari zapanze. Ikindi ayo mashitani akora ni ugushinga amadini n'amatorero n'ibyumba by'amasengesho, kubera yuko izo shitani n'ubundi zavuye mu ijuru zifite inyota yo gusengwa. Rusiferi yavuye mu ijuru afite inyota yo gusengwa, iyo nyota n'ubu ntarayishira, aracyayifite. Ayo mashitani aracyafite inyota yo gusengwa, iyo nyota iracyahari. Iyo mpamvu nyine zigenda zishakisha, zishinga amadini, zishinga amatorero, zishinga ibyumba kugira ngo zibone abazisenga, kuko iyo zasenzwe niho zigira imbaraga zo guteza intambara, zo guteza ibyorezo, zo guteza inkangu, zo guteza za gisida, zo kwica abantu, zo gukora amahano menshi. Mu masengesho zisengwa zihakura imbaraga zo gukora amahano arenze urugero, zihakura imbaraga ziruta izo zikura mu bapfumu. Iyo zakoresheje amasengesho abantu bakaziyoboka, zihakura imbaraga, kuko nazo ni nkaho ziba zumva nazo zabaye Imana. Ziba zumva zabaye Imana kuko nazo ziba zasenzwe. Ndagira ngo mbibutse yuko na Yesu ubwe ntabwo shitani zatinye kumubwira ngo azisenge. Shitani rega ni umushizi w'isoni, ni umwirasi. Murebe mu Ivanjiri ntagatifu ya Yesu Kristo uko yanditswe na Mutagatifu Luka, umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugeza ku wa 8. Reka tuhasome. Yesu ava ku nkombe ya Yorodani yuzuye Roho Mutagatifu, maze ajyanwa na Roho Mutagatifu mu butayu, ahamara iminsi 40 ashukwa na Sekibi. Ntiyagira icyo arya muri iyo minsi, maze ishize arasonza. Nuko Sekibi aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, tegeka iri buye rihinduke umugati. Yesu aramusubiza ati, haranditswe ngo umuntu ntatungwa n'umugati gusa. Sekibi amujyana ahantu hirengeye, mu kanya gato amwereka ibihugu byose byo ku isi. Aramubwira ati, nzaguha gutegeka biriya bihugu byose, nguhe n'ubukire bwabyo,
kuko nabihawe kandi nkabigabira uwo nshatse. Wowe rero nundamya, biriya byose biraba ibyawe. Yesu aramusubiza ati, haranditswe ngo, uzaramya Nyagasani Imana yawe, aba ari uzasenga wenyine. Noneho amujyana i Yerusalemu, amuhagarika ku gasongero k'ingoro, maze aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, ngaho simbuka, kuko handitswe ngo izategeka abamarayika bayo bakurinde, kandi ngo bazagusama kugira ngo udatsitara ku ibuye. Yesu aramusubiza ati, byaravuzwe ngo ntuzagerageze Nyagasani Imana yawe. Sekibi amaze kumushuka ku buryo bwose, amusigaho, ariko amuteze ikindi gihe. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, hari ibintu tugomba kumva. Shitani yatinyutse Yesu, ibizi neza ko ari umwana w'Imana. Igishuko cya mbere irimo imushiramo, iramubwira iti, niba uri umwana w'Imana. Nyine kugira ngo imwumvishe ko atari umwana w'Imana. Nkuko nawe uyu munsi ishaka kukubwira ko utari umwana w'Imana. Niba uri umwana w'Imana, ikerekana ko uri umwana w'Imana. Ikerekana ko uri umwana w'Imana ni iki? Niba uri umwana w'Imana, ikerekana ko uri umwana w'Imana ni iki? Nuko utegekera ibuye rigahinduka umugati ukarya. Nuko urya ugahaga. Nuko ugira ibya mirenge. N'uyu munsi nicyo gishuko idushukisha, ikatwumvisha ko niba udafite ibya mirenge utari umwana w'Imana. Niba udafite ama etaje, niba udafite amamodoka, niba udafite ibiki n'ibiki, nibyo idushukisha. Nabishuka uyu munsi, iyo yihinduye Imana nyene, irababwira ngo bayikurikire, izabaha ama etaje n'ibindi byose, ikabashukisha ibiribwa. Icyo rero Yesu yaragitsinze. Kuri iyi si turi ku rugamba. Uzatsinda azahembwa, uzatsindwa azahanwa. Icyo kintu mukimenye, turi ku rugamba. Uzatsinda azahembwa, uzatsindwa azahanwa. Mu gusoza rero, reka dusoze twongera gukora wa murimo w'abana batsinze Sekibi. Tuzimeneshe mu buzima bwacu, mu mibereho yacu, mu miryango yacu, mu gihugu cyacu no ku isi yose. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ndagushimira dawe nyir'ubutagatifu, kubera ko waremye muntu ukamuha ububasha, ukamuha imbaraga, ukamuha gutegeka isi n'ibyaremwe byose. Kandi umuntu amaze kukugomera, ntiwamuciye ahubwo waramucunguye. Wemera gutanga umwana wawe w'ikinege Yezu Kristo. Uwo mwana wawe w'ikinege Yezu Kristo niwe wadusezeranyije ko mu izina rye tuzaramburira ibiganza ku barwayi bagakira, ko tuzirukana roho mbi, ko nitugira n'icyo tunywa cyica ntacyo kizadutwara. Ndagusaba rero dawe kugira ngo inema zawe zituyobore, dushobore gukora uwo murimo Yezu Kristo yadusigiye, kuko yarawukoze. Agarutse iwawe arawudusigira, kuko igihe yaguhaga raporo kagiye kuza yarakubwiye ati, ikuzo wampaye nanjye ndaribahaye. Mubyeyi w'impuhwe Bikira Mariya, ndagutumiye kugira ngo uze dufatanye gukandagira no kumena umutwe wa Sekibi. Tuyimeneshe, tuyirohe mu nyenga y'umuriro. Izina rya Yezu nirihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Nyagasani Yezu,
Kristo Nyirimpuhwe, ndagusaba ngo uramburire ikiganza cyawe ku bana bawe bateze amatwi iki kiganiro n'imiryango yabo, kugira ngo bakize indwara zose Sekibi yabateje, ubakize agahinda kose, ubakize ishavu ryose, ubahe inema n'imbaraga zo gutsinda ibigeragezo, ibishuko n'imitego ya Sekibi. Nyagasani Yezu Kristo Nyirimpuhwe, ndagusaba Nyagasani Yezu kugira ngo ububasha bwawe bubamanukiremo, ububasha bwawe bubaha imbaraga, ububasha bwawe bubaha ubutwari, ububasha bwawe bubahe ubudahangarwa, ububasha bwawe bubahe gutsinda ibishuko, ibigeragezo n'imitego ya Sekibi. Ndakwinginga Nyagasani Yezu ngo bakize indwara barwaye zidasobanutse, abararaga biruka mu nzozi ubahe imbaraga zo gutsinda, abatasinziraga ubahe gusinzira Nyagasani Yezu, ababuze amahoro yabahe, ababuze ibyishimo bibahe, imiryango yari yarabuze amahoro uyabahe. Uri umwami w'amahoro, uri umugenga n'umutegetsi w'isi n'ijuru. Vuga ijambo rimwe gusa Nyagasani, abana bawe bose barakira. Ndagusaba ngo ububasha bwawe butumanukireho, kugira ngo mu izina ryawe twirukane Sekibi, tuzimeneshe, tuzirohe mu nyenga y'umuriro. Izina ryawe rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Sekibi mu izina rya Yezu Kristo, ndagutegetse uve muri abo bana b'Imana ujye mu nyenga y'umuriro. Ku izina rya Yezu Kristo ndagutegetse bavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndagutegetse bavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Ibitero byawe byose ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ingabo zawe zose ndazirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Intwaro zawe zose ndazitwitse mu izina rya Yezu Kristo. Indwara wabatezaga ndazirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Ubumuga wabatezaga ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Agahinda wabatezaga ndakirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwababuzaga gusinzira ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwakuragamo inda z'abagore ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwatezaga kugumirwa ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwatezaga kugumirwa ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwabuzaga umutekano mu ngo ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwateranyaga abashakanye ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Indwara z'ibyorezo watezaga ku isi ndazirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Coronavirus n'andi mavirusi ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Coronavirus n'andi mavirusi ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ibishuko washukishaga abana b'Imana ndabitwitse mu izina rya Yezu Kristo. Ibitero byose wabagabagaho ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Shitani wowe Sekibi mu izina rya Yezu genda ujye mu nyenga y'umuriro bavemo Sekibi buri gicibwa uri kivume. Imana Data yaraguciye, Imana Mwana yaragutsinze. Yezu Kristo yaduhaye ububasha bwo gutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugende ujye mu nyenga y'umuriro. Shitani uri we wese, waba Nyabingi, waba Ryangombe,
waba abazimu, waba ibitega, waba amahembe, waba amagini, waba abarangi, waba kanyaga, waba mwikorezi, waba zunguruka, waba ndwara, waba gitero, waba gitwaro, waba ububasha bwo mu kuzimu, waba ububasha bwo mu nyenga, icyo uri cyo cyose ndagutegetse mu izina rya Yezu Kristo wagutsinze, bavemwo ugende ujye mu nyenga y'umuriro. Mwirukanye mu bwenge bwabo, mwirukanye mu bitekerezo byabo, mwirukanye muri roho zabo n'imibiri yabo, mwirukanye mu buzima bwabo. Ibihango wabakoreyeho ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibihango wabakoreyeho ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibihango wakoreye mu miryango yabo ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ibihango wabakoreye mu bisekuruza byabo ndabishenye mu izina rya Yezu. Gahunda wari ufite ku buzima bwabo ndabishenye mu izina rya Yezu Kristo. Genda shetani ujye mu nyenga y'umuriro. Yezu Kristo yaragutsinze. Yezu Kristo yagutsindiye mu butayu. Yezu Kristo yagutsindiye mu murima w'imizeti. Yezu Kristo yagutsindiye ku musaraba. Yezu Kristo yaduhaye ububasha bwo kugutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ujye mu nyenga y'umuriro sekibi. Shitani sekibi imitego wategaga kiliziya ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Iyi mitego wategaga igihugu cyacu no ku isi ndayisenye mu izina rya Yezu Kristo. Intambara zose watezaga ndazirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Intambara zose watezaga ku isi ndazirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Inzara n'ubukene watezaga ku isi ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwasezeraga ku isi, bwazereraga ku isi ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Amashitani yose yazereraga isi yose ndayarimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Amaguru wagenzaga uza ku isi ndayaciye mu izina rya Yezu Kristo. Amaboko yawe yarwanyaga isi ndayaciye mu izina rya Yezu Kristo. Umutwe wa Rusuferi ndawumenye mu izina rya Yezu Kristo. Ingabo za Rusuferi ndazirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwo mu kuzimu n'ubwo mu nyenga ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Genda ujye mu nyenga y'umuriro. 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 Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginze ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, ubasendereze inema n'ububasha, imbaraga n'ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, ubahe gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi. Ndagusaba dawe nyir'ubutagatifu ngo urambure ikiganza cyawe, ubahe umugisha, umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, uhe umugisha ibyo wabahaye n'ibyo wategura kubaha byose. Umugisha wawe ubatagatifuze, umugisha wawe ubarinde, umugisha wawe ubakomeze, umugisha wawe ubageze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi w'impuhwe Bikira Mariya, ndagusaba ngo batwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, ubarinde imitego ya nyakibi, ubabe hafi, ubarengere, ubasabire kugira ngo bashobore gutsinda nk'uko Yezu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawigeze kumva, ko wasubije inyuma uwaguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ngo umpagarare kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumve ubyiteho.
amen. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibya Nyagasani iteka ryose. Amen. Hubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Bavandimwe rero, nkoramutima za Nyagasani, ndabashimira ko mukomeza gukurikira ibiganiro byacu munabigeza ku bandi. Mukomeze mubane na Nyagasani Imana, ibaha umugisha. Murakoze.